Nongeye kubasuhuza mbahane ikaze mwe muri kureba nkiza Mebre TV muri kano kanya nizere ko aho muri na gahunda murimo ziri kugenda neza nkuko maze kwimenyera rero ni muri ya gahunda yo kugura no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu aha nk'ababero maranga mwiza mugiye mufite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha kimwe muri ibyo Aha turi rero ni mu karere ka Gasabo umurenge wa Kimironko akagariko na Kabibare niho tuje gushyira ku isoko iyi nzu muri kubona ni inzu nziza ikaba ari inzu yubatswe n'ibikoresho byiza kandi biramba bana twere twereke ubwiza bwayo nkuko maze kubona ubwiza bwayo inyuma aha tugeze ni kuri bariko yo kuri saro urubona ko rwose ni inzu iteguye neza kuri wowe rero uje kuri nkiza Mebre TV ari ubwa mbere ukaba wishimira ibyo dukora no utambuke udakoze subscribe ni kuri iryo jambo ry'umutuku iri munsi y'ivideo ukandeho unyaganyeze n'inzogera kugira ngo uje ubu wa mbere mu kubona ibyo tugufitiye tukimara kubishyiraho banatwe rero tukwereke ubwiza bw'iyi nzu aha tugeze ni muri saro urabona ko ni inzu iteguye neza akaba ari ahantu uzishimira gutura ntabwo ari amazu yonyine tubagirira muri nkiza Mebre Company Limited tubagirira ibibanza tukabagirira amasambu aho ni ku bantu bafite umushinga w'ubuhinzi n'ubworozi izo mpande zose duhari ku bwawe nimeri duhuza iri munsi y'ivideo reba ubundi duhamagare gahunda yawe yose igende neza dukomeje imbere rero turahasanga ahagenewe gufatirwa amafunguro muri Sara Manje urabona ko rwose ni inzu iteye neza nkuko nawe uri kubikurikirana ubatswe n'ikoresho byiza kandi bijyanye n'igihe kaba ari ibikoresho biramba dukomeje imbere turasanga ahagenewe gutegurirwa amafunguro iki nicyo gikoni cy'imbere mu nzu cy'inzu ubona ko ubwiza bw'inzu buri kugenda wishimangirwa n'ibikoresho biyubatse urabona ko rwose ni inzu ikwiriye umusirimu nkawe iyi nzu rero ifite ibyumba bine salon na sala manje cuisine stoke dusha na toilette eshatu imbere mu nzu ikagira anegese inyuma mu gikari igizwe n'igikoni n'ikindi cyumba cyo kuraramo dushe na toilette byo hanze n'ahantu heza rero iyi nzu iri kugurishwa miliyoni 80 z'amafaranga y'u Rwanda kumeza kubana natwe rero kugira ngo kumeze kwihera amaso ubwiza bw'iyi nzu iyi ni korodoro ihuza ibyumba bitatu biri hano kuko icya kane twagisize hafi yahagenewe gufatirwa amafunguro muri Sara Manje aha tugeze rero ni muri chambre principale urabona ko ifite chambre nini yisanzuye akaba ari chambre ishobora guteramo igitanda gifite metero ebyiri kuri ebyiri kikajyamo kandi ugasigarana n'umwanya ni inzu iteguye neza
Kuri wowe urufite gahunda yo kubaka inzu muri uyu mwaka, nta mpamvu yo kugorwa ujya gushaka ibibanza, ujyana muri stress zo kubaka kandi wari ubonye inzu ijyanye n'inzozi zawe cyangwa ikaba ari inzu iri mu mahitamo yawe. Nimero iduhuza iri munsi y'ivideo, duhamagare ubundi tuyikugezeho. Winjira mu mwaka mushya wa 2023 nawe uri mu nzu iri mu mahitamo yawe. Ahangaha rero ni ahagenewe amagariderobe. Ahangaha rero ni ahagenewe douche na toilette bya chambre principale. Kugira ngo nawe ukomeje kugenda bihera amaso ubwiza bw'iyi nzu. Dukomeje mu gikari rero urabona ko hari anegisi igizwe n'igikoni n'icyumba cyo kuraramo dushe na toilette byo hanze ifite bariko nk'uko uri kubikurikirana muri iyi video. Nongere nibutse wowe utarakora subscribe, ndabizi ko muhari muri benshi mutarimo gukora subscribe muradukurikirana ariko ntago mara kora subscribe. Nyamuneka iki nicyo gihe cyo kuyikora, ntutambuke utayikoze dore ko bitanagoye. Ni kuri iryo jambo ry'umutuku riri munsi y'ivideo ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo ujye ubu hambere mukora ibishya tugufitiye tukimara kubishyiraho. Murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza.